총공과 물건은 자기 코라스는 아싸 샤원 워샤카 파는 워디고 이거 택해내자 아마 홍구바 한다 이탈의 용문이냐고 우리와 이씨 Senago, tu matando lá tu. Simone, graça. Simone, vai. Hã? Hã? Ariko mu minsi yashize yarakomeye yarakomeje kubaza kubaza ngende manze mbiganirize papa ndamona agoye ngende manze mubwire ndangije turashwana turashwana ngo arashaka ngo umusore wo hanze ngo arashaka muri Amerika ngo arashaka abakobwa bo hanze ngo arashaka ibintu byinshi noneho ndangije ga ndambwira ati nanjye ngo nakuboneye n'umuhungu uri kimenyimenyi ngo nakuboneye umuhungu rwose ambwira ibintu byinshi umuhungu se wo hanze muri aziranye simuzi ni ukuri ntabwo muzi uwo muhungu ntawe turashwana none ngira inama nibaga nemerewe ariko simoni haba nubwo n'abandi guhera none ngo adashaka ngo ngira inama ntabwo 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 Chasi skills wasigaye bagira. Ureba abazeyi wasigaye binjira abana mu mukundo. Ureba nkuko karashaka kushakwa n'umugabo hanze tumuzi tuzi imico ye nyine nti muri anabonana. Kandi ngiye no muhungu yoshika akakwanga. Kandi gisubiye nta kindi ndashaka kuko ni faranga. Abazeyi ubu basigaye bashaka babwira abana gushaka hanze kubera inyungu. Ariko reka nkubwire inama nk'inshuti yawe. Uzogende wicaze iso. Umubwize ukuri. Ikintu kiza cyubaka urugo ni urukundo. Urumva umuhungu wo hanze mwobana ariko ntubwira amahoro ariko Simoni nubwo acuruza amagi ku igare muza murya bikeya ariko birimo amahoro nibyo byaba byiza ugende uzumvishe iso na mama wawe kandi ubabwize ukuri kuko utoshobora umuhungu wo hanze naho ibindi ga ndamubwira se ndamubwiza iki wa mukobwa oya zumva zumva umubyeyi nukwicara ukamuganiriza neza we ntubwira agahayo ngo wamubikomeza nyine umwereke kuko utomwumva uwo mwicaza sinzi ni ukuri kw'imana sinzi ukuntu bigenda kubera ko sinzi uko bizagenda kuko nawe ntagoshyeaakugusura mu rugo twumve nyine tugerageze tumve afite gana kuza kwiyereka nikereka byari zozaga guteka chips sikera wa sikera none se azaza kwiyereka nayo iwanyu uko wanyumva ari intambara azazerekana azaza n'ugasa namwiruka ayashye reka reka ntakumva ahubwo isozo tuzobimwumvisha zozumva soko ntaza gusubika ndi banki so nibizi ko azoroha yemera umuhungu wa kane izwi ni banki ariko uramuzi neza arazikunda cyane ariko kawumvira nkamusajiranye simoni se noneho yakanya numva neza ariko ntazi ko iwanyu babahaba noneho simoni we aragoye ntabwo uzi ko uzamubona ari muremure ari we aransumba kuri oya buranza mubona nkabona aransumba neza ngaho ba nkumi na yarashize ni ukuri bakure ushaka ndi mu kuyisu aturi mu kuvuga neza kamwe ukazengera Nuko neza muze nyibukije ifura muze
Se wa kumya kugira ubwenge nibuto kugize utya twabone. Ntiya ntinzire kandi rero ko sigayigana nawe. Wa. Twarageze tuzobora. Tureke gutyo. Yesu ku. Kuri ya mwana. Yakomeje kugusana. Amam. Ese wewe uri kubona ko uyu mwana atari ko yasaze. Usarire. Jega wa munsi na narakubariye nda. Ndakubwira nti aho ganiriza umwana wumve mwavuganye iki uyu mwana w'iwacu sindi mukomenya uwa murose ariko ari mu gusana wa roswa umwana uhawe gumiza ku kwizirika kuri aka gahungu uko kazamugeza kuki wa muhungu aracyamukomeyeho kumukomera ahubwo yamunambyeho suko muko nuko yarambwiye ngo natamu ngo natamujaho mutazashaka musuzuga ngo kimwe mu rakoro ngo natamujaho ibyo kuri mutazashaka turapfu twari tuzi ko nyirabigonda ari buzodukiza umuhungu ugurisha amagi muri ubu butayu azotugeza kuki Muri gitondo, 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 muri gitondo,
Hari naho uzoruha uhakobore no muri cyaro urahakunda cyane. Tumushinze. Ariko umuntu utunganyije gusa cyane cyane. Meza neza. Ngo gamanze ni foto no heza. Ese nyeri gikomba. Bango ndebera mwana. Reka gukutu. Yo kwa rankunda. Ah turi mu gusaza gumeza ko ndakunda mu gacu. Ese urangoye imyenda wambaye. Aha byutse gimbe. Icyayi cyamukara umukagisomera shu. Kumase. Ah, kuri go. Na naramfa. Ukubiseka gankwa ni kuzo. Icyayi cyamukara gasomera amashyo. Azamagira urwo yakurwimba. Nimbuka. Inyabu yaje nyi. Naho wewe, ko ndakubwira ngo gerageze, gerageze umuntu. Uriya muhungu gapangubwira ngo ushako ni umuntu uhaze. Ni wewe bizagiriraho ga. Ni wowe uzabigiramo. Amahirwe naje gasinoya buda ariko nawe ndabona nayo mahirwe najyawe umuhungu ubona namubonye ibyo nkene rutonesha ibyo kuri yari yarambwiye ngo ngo nta kibazo nkene rutonesha kuriya muhungu w'umukirisitu uzi uririmba ibyo kuri kose ndetse ngo ubunyira asigaye anaca iwawe usigaye akora kuri senga mwana we naje gabankunganye Isso, navuganye gute naso. Bwira uko wavuganye naso. None noga numvega niba. Kuvubaye. Ngahombo ni kintu kimurakaza umukobwa wiwanje. Umwana uhora n'ibyishimo. Ibyishimo bishimo. Kuva mu gitondo kugeza nimugoroba.
akaryama n'ibyishimo akarota mu byishimo akarya mu byishimo ejo bundi waramwumvise nijoro haro yararose simo bankuworoha mbwire bankunganiriza mwana wa njye gasimbaza kwicara kanigira hanze nkumureba mu maso bankunganiriza ube nkumbarira ntabire hayo wavuganye umenye utagucira ayo maboko yawe utazushyira hamwe Niyumva ko azagenda azatumuka iyo ntazi. None se mutware wanjye
navuze ngo rutone navuze ngo muhungu wa rutone niwe mukwe wiwa ese uwo muhungu wa rutone ufite undi mwana uzikongira uwundi jewe rero njewe ndakubwiye ngo tuza wumve mwana bibiliya iravuga hano mu gitabo cy'aba iravuga ngo mwuba ababyeyi banyu ngo kugira ngo iminsi yanyu izarambe none se urabona wo muzana karyari habaneje jewe nahiraga mu nzu azaza yikoreye ako kadobo ari inzira yo kujya gucyo zamubwire ga ntayasigaga tuzamugurira tuzamuteza imbere zamubwira azayaza agira bakiri ese amagi kwara yo kuva mwabana b'inkoko yara yo kutanafura yari iwe gano kuvuga ngo arayagurisha neza nijoro na kumanywa na mu gitondo nibyo bibeshejeho kuva noneho hatengeshe kasugura azatugurisha yengeshe kagica sungu umuntu urya amagi mu gitondo na nimugoroba Nandarakanavuza ngo sizase. Genda numuza na Genda ni cyumugaburira Nasa sa tumugara hanze niwahane Yumvira gusa Amaze nyoko uyu nyoko uyu nyoko ubona uyu Yo Wamukuye muri America se Ise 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 yarafite ibibuga bitandatu Na Simon bafite birindwi Bara badafite ne Ne baba nagabo mu aho gatwa Ukuri yagamaze guswara Tuzobageza hanze ariko ijuru simpambe nyiko tuzoribageza Ngo yaswaru Yaswaru kase no umwana wavutse ejo